Kuwo nkunda, umukobwa mwiza Sonia, nkwandikiye iyi baruwa ngira ngo nkubwire ko ngukunda. Uri uw'umutima wanjye wahisemo, uri ubwugamo bwanjye, uri inyenyeri imurikira ku manywa n'ijoro, iyo nkurebye ndushaho kwishima. Sonia, Sonia, amaso yanjye aragukunda n'ibitekerezo byanjye bikagukunda. Ese wanyemerera ukambera umukunzi? Sonia, erega uri mwiza, uri ikirahure nataka mu nzu, uri itasi nziza nanyweramo amazi, uri igitereko cy'amata, uri umwiza utagira inenge. Kuwo nkunda Sonia, ntegereje igisubizo cyawe niba ushobora gukomezanya nanjye mu rukundo. Urushako rubi we! Ubu se ko bankingiye bagasaba bagakwa, bakanyambika agatimba bakanjyana hehe, nkasohokera ahantu heza hahenze, ubu ntago urugo rwanjye rwasenyutse koko? Ayayaya! Njya ngaya data wakiriye inkwano. Mva mugabo wanjye we, twarakundanaga, izi nyandiko zose wanyandikiye n'ayo mafoto y'ubukwe, ndabishwanyaguza mbitwike, nkwibagirwe no mu maraso yanjye n'umwana wawe nzabyara, nzamubwira ko utakiriho, ntago nishoboreye, byazatuma nongera guhura nawe. Nanjye umpe kwibagirwa umugabo nari narashatse, umpe kwibagirwa ko twasezeranye, umpe kwibagirwa inka yahaye iwacu, ndabigusabye kandi nzi ko bitari bukunanire. Aha, data se ko nabonye ancira mu maso ngo nintabyara umwana usa n'umugabo wanjye ngo ntabwo tuzakiranuka, kandi areba akabona urushako rwarananiye, ariko ababyeyi b'ubu namwe mwaratuyobeye. Kuko ishakira mu ruhu ntabwo ibaza amoko, iyo iza kubaza amoko mba narashishoje. Ariko ubundi buriya ni ibiki nagiyemo ra? Kuki nahubutse? Uyu mwana ntwite se we navuka akambaza se nzamubwira ko arwaye, nzamubwira se ko ese ari nde? Ariko reka ntacyo, ntacyo, ntacyo. Aya mafoto dufitanye ngiye kuyatwika n'izi n'ayo mabaruwa yanyandikiye, ariko mbere yo kuyatwika reka mbanze niyibutse, ni ibikomo yanyambitse, iyi mpeta yo ndayitwika. Umva wa mpeta ndaguhamba hariya, n'ibi bikomo yangurisha, dore ngo aranyobya uburaya akangurira ibikomo, ariko abakobwa b'indushyi ntabwo aba diaspora bareka kutubeshya utuntu twa hato na hato. Ubu koko yabonaga nkwiriye guhabwa agakomo, agakomo gusa yampa amadovize byibuze, uyu mwana we ntwite akazagira icyo abona. Sha wa mugabo we ntako utagize, ntako utagize, unteye umuruho nyine nta kundi. Ariko se papa we ko nabonye agira umushiha, nzamubana nawe muri uru rugo cyangwa nzakomeza mbeho mpanganye na papa? Ariko papa we nananira tuzarwana, we turaziranye tuzarwana, tuzicana. Ibi byose umva wa mugabo, ibintu byose wanyambitse ngomba kubitwika. Ariko reka mbanze niyibutse kera ukinkunda amagambo wambwiraga. Kuri Sonia, umugore mwiza nkunda, warankundaga, none se ubu ibi ni ibiki? Umeze neza? Yo, ariko se ubu uru rwandiko nduce? Ariko se ko ntashaka ko azangarukira mu buzima? Ngukunda ku manywa na nijoro, ngukunda nk'uko ifi ikunda amazi, ngukunda impagarike n'ubugingo. Sha warankundaga, ubu se kubera iki wanyanze nkagera aho nza kwicara iwacu? Ese warashutswe? Akazi iwacu batega intebe koko, dore ntawamenya. Yoo, reba na rwa rupapuro yanyandikiye tukiri muri fiançailles. Yebawe, mugabo wanjye, ntabwo nakwangaga ariko umuruho wanteye. Oya, reka nduce, igihe wahereye nta mpamvu n'imwe, ndaruca n'ibi bikomo byawe mbitwike, iyi mpeta yo ndayihamba. Ariko papa yabimbwira ukuri pe, papa yarambwiye ngo yabonaga ntazahirwa n'urushako. Yo, ndebera na ya foto dufitanye pe, tugiteretana pe, tugihararanye. Iyo ndayibikira umwana wanjye azajya ayireba. Ariko uru rushako kuki rwambereye amayobera? Uru rushako kuki rwabaye amacenga koko? Ariko se tuzongera guhurira hehe? Basi ngo nkwereke aka gafoto, wibuke ukuntu twagendanaga. Yoo. Mugabo wanjye warambabaje, wateye umutima wanjye agahinda ku buryo budashoboka, sinabona icyo nkora. Ni iki nakora se kugira ngo nongere nigarurire umutima wawe? Ariko se umugabo koko ni umwana wundi? Ubu se yirengagije muri fiançailles yacu anyandikira ibaruwa? Ariko se ubu ngiye kwitwa uwananiranye muri karitsiye kubera ko nanze kubaho nyoborwa n'igitugu cy'uriya mugabo? Ariko se umugabo unkubita, umugabo utareba n'uko nimereye ngo byibuze anyihanganire, umugabo uncunaguza we twashobokana? Ariko se nari bukomeze nkicara mu rugo, muri urwo rugo rwiwe nkazapfa niyahuye? Oya, nakoze icyo nagombaga gukora, ndagutwika n'umwotsi nkute muri wese utazanazuka. Wa mugabo we, ndagutwika n'umwotsi nkute muri wese. Ye baba we, dore za mpapuro twasezeraniyeho ku murenge no mu rusengero. Njyewe Sonia, reka nongere niyibutse aya masezerano twagiranye. Njyewe Sonia, nemereye imbere y'Imana ishobora byose n'imbere yanyu bavandimwe ko nzakunda Serugendo tubyaye tutabyaye, tukazabona uko amategeko abiteganya kandi uko twabyiyemeje. Imana izabidufashemo. Basi aho uryamye wibuka iri sezerano, Serugendo wanjye, nibyo wari umudiyasipora. Ariko se ujya wibuka ko ibi bintu twigeze kubivugana, ko tuzabana mu bibi no mu byiza? Ariko ngiye kukabika. Oya. Igihe nakubikiye kirahagije, nkuriza indege nkugarukana mu Rwanda. Ngo ariko se navugaga ntarabona, nciye ubutane, nciye amasezerano, nciye ibyo yanyandikiye byose, naho hari ikintegereje. Harya ngo urwishigishe niwe urusoma? Ubu se njyewe urwo nasomye nararwishigishe cyangwa bararunyengeye? Ariko se ko inzira itagwira umugenzi, njyewe ni ibiki byangwiriye? Ariko banza ari igikuta cyakwiriye. Oya ariko none se bwo ni njye njyenyine? Ngaho ndebera urupapuro yanyandikiye tukimenyana bwa mbere. Serugendo we, kuki ukomeje kuntera agahinda? Narwo nari nkirubitse. Reka nkwibutse nanagusezera kugira ngo mbashe kuba mbohotse. Kuko umukobwa mwiza nkunda Sonia. Nkunda Sonia. Ariko ubundi niwe wabyandikaga cyangwa ni umuzimu wakwandikiraga? Kuwo nkunda umukobwa mwiza Sonia. Nkwandikiye iyi baruwa ngira ngo nkubwire ko ngukunda. Uri uw'umutima wanjye wahisemo. Uri ubwugamo bwanjye. Uri inyenyeri imurikira ku manywa n'ijoro. Iyo nkurebye ndushaho kwishima. Sonia, Sonia, amaso yanjye aragukunda n'ibitekerezo byanjye bikagukunda. Ese wanyemerera ukambera umukunzi? Sonia, erega uri mwiza, uri ikirahure nataka mu nzu, uri itasi nziza nanyweramo amazi, uri igitereko cy'amata, uri umwiza utagira inenge. Kuwo nkunda Sonia, ntegereje igisubizo cyawe niba ushobora gukomezanya nanjye mu rukundo. No! God, please, no! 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 Yeah, boy. Ese ko mbiciye nkaba ngeze ku magambo meza yanyandikiye? Ese burya warankundaga? Ese burya nari itasi? Ese burya wabashaga kuba wanyweramo amata? Ariko se ubu ni iki nakora? Mwana we, umutima ubuze ibitereko, mwibutse ibitereko ntashishe. Ariko se ntago namwihambira, ese ko ndi ikirahure cy'amazi icyo yanyweramo amazi, ndi indorerwamo yareberamo ibyiza. Ariko so ninde ukomanga? Kandi nanyemerera yuko ankunda by'ukuri, nanjye nzamwereka ko nta wundi nkunda atari we, nzamuhoza Iryo jwi ko numva ku mutima, iryo jwi rindiye umutima. Nzamuhoza ku mutima. Basi byakunda ukongera ukaririmba mu matwi yanjye. Mugabo wanjye erega naragukundaga. Burya ngo utagira nyirasenge urisenga. Ariko se njyewe ko nagiye ba masenge bampuguye. Harya ngo ni uguca mu bikari mama. Ibyo bikari naciyemo nibyo binteye umwaku ngo ngiye kugirwa inama ngo nubake. Ya. Ba bakobwa bari bancagaye nibaze barebe ibyo umugabo ankoreye. Ba babyeyi mwari mushagaye mama. Muze murebe icyo umugabo ankoreye pe. Urandorera? Agahinda ntikica kagira mubi. Kandi koko akabaye icwende ntikoga. Yewe mugabo we, waricwende nuko nakozaga ariko ntiwere. Imboga mbi ntiziva mu nkono. Dore ngaranyandikira ambwira amagambo meza gusa we, ariko umugabo ufite uburyarya akubwira ibyiza. Urandorera inyabingi y'umugabo ibyiza yambwiye. Ita! Ndakuvumye. Ariko akagabebe nzabyarana nawe se. Kana kanjye numva kari no kubyina mu nda kanonka. Yo mwana wa tuza. Humura. Humura uzaza nubwo uri mu nda y'umubabaro. Ariko nta kundi. Urabona ngo ngaranyandikira ngo n'ubu ngomba kuruca. Nta n'isoni. Yewe Soni, Ubu ninde uvuga nka papa? Soni, Papa araje. Aramfasha. Sonia. Adasanga ndi guca bino bintu akanyica. are you running? Why are you?